Turi ku muhanda, abantu bazi Brasserie, uyu ni umuhanda urimo utunganywa, hariya hirya ni kuri Nirvana. Rero hano hantu tubazaniye ikibanza muri metero 100 uvuye hariya haruguru, hariyo Inyoni Moteri, hakabaho Defoko. Muri kubona ko ni ahantu heza cyane, kandi kino kibanza cyacu gikora ku muhanda kuko twari turi kubibereka. Kino kibanza, mbere yuko mbabwira ibiciro cyangwa se mbabwira n'ibindi bintu, muri kubona ahantu turi ahantu ufite view y'ikiyaga cya Kivu neza 100%. Hano hakurya ni ku Mashyuza, hano hepfo ni kwa West, hano hirya hose kano gace turimo kagizwe n'amahoteli, mbese ibikorwa byose bijyanye na hospitality hano hantu ushobora kuba waza ukabihashyira bigakunda. Baza ngo kino kibanza tubazaniye kingana gute? Ni ikibanza kigari, ikibanza gifite ubuso bugari, ubuso burenga 1580. Uri kumva ko ni ikibanza kigari. Ni uguturuka hariya ku muhanda twaberetse, ukamanuka hano harimo ibigori, ukagera hariya hepfo muri konti za gereveriya. Ni uko bitakunda ko tubasha kugerayo ngo tubereke, ariko kino ni ikibanza kigari. Hano hantu ushobora kuza ukahashyira hoteli, ushobora kuza ukahashyira moteri, resort, mbese ibikorwa byose nk'uko nari nabibabwiye bijyanye na hospitality hano hantu wabihashyira bikaba byakunda, kandi bikaba byakwinjiza amafaranga atari makeya. Mbaza ngo rero buno butaka bwacu turi kubugurisha amafaranga angana iki? Miliyoni 170 zirimo ibiganiro, urazizana tujye twaguha kino kibanza, uze wishorere, wunguke, ndetse ahantu amafaranga umeze nk'uri kuyora. Twandikire cyangwa se duhamagare kuri izo nimero uri kubona muri screen yawe, ndetse wanadusura ku mbuga zose dukoresha. Turi Gisenyi ku Misiyoneri, haba kuri YouTube, haba TikTok, haba Instagram, mbese social media zose ni Gisenyi Komisiyoneri. Twandikiye, wicikanwa n'aya mahirwe. Ikindi kandi nanibagiwe kubabwira nuko iyo wageze muri Gisenyi Komisiyoneri wagize amahirwe yo gukorana natwe, nta yindi cyangwa se nta yindi kampani wakwifuza gukorana nayo, kuko muri Gisenyi Komisiyoneri tugiye tubafitiyemo izindi serivisi zigiye zitandukanye, mbese serivisi zose zijyanye n'ubutaka. Iyo wageze mu Gisenyi Komisiyoneri turagufasha kandi ku mafaranga mashya cyane. Rero wicikanwa, wiba ari wowe ubura aya mahirwe. Twandike cyangwa se duhamagare kuri izo nimero. Ibihe byiza, turabakunda cyane.